Babihira abantu mbere. Kandi rwose wabishye nta kintu mwavugana. Ahita ajya gushaka aho bimeze fresh. Rero mwime uzabihe wagezeyo. Nice. Ntabwo yakugarura. Ayo wakahukana. Nakahukana? Oya sha, ni ukuri ntabwo nakwahukana. Nubwo abagukomagura. Oya. Njye umuntu sha nanga umuntu nkozaho n'urushyi muri ubu buzima. Nkubise bwo kabisa nagenda, ariko ibindi byose nta kintu na kimwe cyatuma ngenda. Aguciye inyuma. Nta kibazo. Nyine nta munsi nabigenza gute? Pfa kuba ndi umugore narasezeranye imbere y'Imana n'amategeko. Ndi umugore nyine ni ukwakira urwaje ukarwubaka ukihangana.